Murakoze nyakubahwa Perezida abanyakubahwa abacamanza. Munyemerere nsasiye ko nakiriye impano irengeje itegeko rinyemerera bikambera icyaha bikambera ikosa. Mbahamirize ko njyewe na Norbert iyo tuza kuba dutuye I Nyamasheke. Nkagirira umumaro Norbert mu kibazo afite nkamuba hafi mu buzima bw'I Nyamasheke. Byarangira kubera ko mfite ingorane z'amafaranga igihumbi akayamba. Ntabwo tuba turi mu rukiko. Ariko kuko yangiriye umumaro ku rwego rw'ubuzima turiho, ku rwego rw'amafaranga dutunze, amafaranga igihumbi y'umuturage w'I Nyamasheke angana na miliyoni 10 z'umuturage w'I Kigali iyo byitwa gutanga impano. Kuko gufashwa. Ndageraho mwashatse kuvuga. Ni ukuvuga ngo niba umuntu nafashije avuze ngo ndagushimiye. Fitegwe kwemera ko nshimira cyangwa nkabyanga. Icyo navuze rero ubunini bw'icyo yampaye nibwo bwateye abantu kwibaza ngo umuntu yagufashisha cyangwa yaguha impano itazishyurwa ya miliyoni 10. Nyakubahwa Perezida, ibi bintu abantu bakwiye kubyumvira mu kuvuga ngo se bamuhora iki? Iyo ahuye na Norbert banywa mukaru. Wajya kure ugasanga banywa champagne. Rero twe gufata copy paste y'abantu banywa mukaru bahana igihumbi ngo tuyigire ingorane mu gihe abantu bahana miliyoni 10 baranyweye champagne. Twumva igikorwa cyakozwe kuba yarampaye nkakira nasabye imbabazi ndagomeza no gusaba imbabazi ko narengeje ayo nagombaga kuba nakemera. Ariko ubundi kuba we ntabwo byamuvunnye ni nayo mpamvu atabiburana atabigira n'ikibazo. Habi inkuru honorable yari yasabye kubyaje bikamwikubita hejuru byamwikubise hejuru nkuko na Shema nawe byamwikubise hejuru gusa wendi ikosa yakoze mbona d'ordre politique nuko nyine umuntu nibaje avuga ko ari inzoga nawe ukayahinduka amafaranga ukayakira muri etike banza bitemewe y'abayobozi ariko ntabwo numva ko ari nubwo bayemera icyaha ati narabyakiriye mu nyungu zanjye ntaho nenda kubijyana batige ndumva wenda mwabyita escroquerie ariko ku bwanjye nk'umunyamategeko urukiko ruzanabisuzume umuntu iyo yemeye icyaha rugasanga atari nacyo rushobora no kukimugiraho umwere nubwo yaba yakemeye hari imanza nyinshi byabayemo ubwo nigeze kuburana umukobwa yemera guta umwana ngo yataye umwana ariko ayemera icyaha kuva muri ribu ariko urukiko rwisuzumye rusanga ntiyamutaye ahubwo yamushyiriye se akiri agahinja ati maze amezi atatu narabyaye wanze kumfasha akiri umwana wawe bamushinja icyaha cyo guta umwana ariko urukiko rwisuzumye rero rusanga guta umwana ari ukumuta imbere ya kiliziya cyangwa kumuta mu ishyamba ahubwo rusanga ari ikindi cyaha cyitwa kwirengagiza inshingano za kibyeyi icyo yemeraga ntirwakemera urukiko rwacyanga abasanga nanjye rero ntize ibyo mu magambo Monsieur le Président nubwo uwo nunganira yemera atari amafaranga narayakiriye bayantuye hejuru ntabe nabasabye nk'uko uwo Shema uwo Gatera avuga ngo niwe wari uyaze warayahakana ati nanjye nabibonye aho ngaho binguyeho ariko akabyemera ati nubwo bayantuye hejuru narayakiriye kandi nyakira mu nyungu zanjye ntawe ndera kuyajyana precisio na kongeraho nuko avuga ati ziriye bigiri nazikizemo modoka kuko yaranyoye kuri alukoro ashobora gutwara imodoka kandi nta mushoferi ngira noneho visi mira n'inshuti yanjye dusanzwe n'ubundi dusangiye arantahana akanjyana mu rugo buri gihe dusangiye inshuro nyinshi fataho ayo ndi butware mu rugo nyashyira muri amvirope turi butahane mu rugo iyo ni precisio nagira ngo urukiko rwibuke tumva ko ari amafaranga agiye imodoka ya visi meya yarayo guha visi meya yaraye kuko n'ubundi visi meya ni wari ugiye kumutahana kandi koko n'ubundi babafashe binjira mu modoka ya visi meya bagiye gutaha Monsieur le Président ikintu nshobora kuvugaho ni qualification incompatible ubushinjacyaha buravuga ngo kwaka indonke kwakira indonke no gukoresha ububasha uhabwa n'itegeko mu nyungu zawe
yurebye ibyo ubushinja cyaburega ntabwo bishobora kuvamo ibyo byaha byombi cyane ntabwo bishoboka ntabwo wakwaka indonke ngo byitwe indonke binongere binitwe no gukoresha ububasha mu nyungu zawe ntabwo bishoboka nko kwica umuntu ukanagushinja ko utanamutabaye kandi wewe bagushinja no kumwica ku bushake ntabwo byakunda kimwe cyagisukiriwe ikindi ariko noneho de façon précise itegeko rihana abi de fonction ni umuntu ufite ububasha bwe mu kazi ke akora umuntu ushobora gutegeka ko umuhanda unyura hano hepfo kuko wenda ari minisitiri w'ibikorwa remezo cyangwa ari meya w'umujyi wa Kigali umuhanda wagombaga kunyura aha ngaha hepfo akawudetuna akawunyuza ruguru kugira ngo wegere inzu ye cyangwa akawubuza kunyura aho ngaho kugira ngo utamunyurira mu mirima uwo muntu niwe ukoze icyo bita abus de fonction ibi bintu rero bijya by'uruganda ruri ku gisozi buriye na fonction z'abakozi yari minisitiri w'umuco ahuriye hehe n'uruganda rw'inzoga ruba ku gisozi ibyo bigomba kuba biri muri fonction zawe nibwo wabiza fonction hanyuma ubwo ndangirije kuri kiriya cyo kwaka indonke ntacyo yakifikasiyo atari yo kandi na tije yarabyemeye nuko kwaka indonke kugira ngo ugire ibyo ukora cyangwa kugira ngo aho ijyanye bagire ibyo bakora cyangwa ibyo badakora or byagaragaye yuko visi muri ibyo bintu ntabyo arazi yarazi n'ubu buhamya bwa Shema ndimo ze gukora note de Prédoire nkagenda kureseza paragraphe n'imirongo avuga ko nta bintu by'amafaranga byaganiriwe ko abantu baje gufata indonke iyo ndonke niyo baganiye bamba ngaho inanga yo kujya mu biciro n'iki byose gusa bigenda uzabishyuza avuga ati babivuzeho mu gihe gitoya undi amusaba imbabazi birangira abi asa nk'ubyanze ati birangirira aho bahita baganira iby'imipira so nta ndonke yo guha visi meya irimo ari nayo visi meya bwahise bunacya banamurekura bamufunzeho amasaha wenda kugira ngo mute mvuga no ku mvugo y'ubushinjacyaha ko batigeze bafungwa nabyo si byo kuko hasohotse na statement ya RIB ivuga ko ubushinjacyaha bwataye muri yombi nubwo baje kugera aho bakabafungura nimugoroba ariko biriwe bafunze batawe muri yombi nta kintu rero cyari gukorwa na visi meya na kimwe ko nta n'ibyo yari azi completement ariko noneho nanone pour la paix monsieur le président ni uko mu gihe bari bafungiye kuri RIB uruganda rwafunguwe byerekana ko abarufunguye ari abandi bantu badafite aho bahuriye n'abamuriye nari ngiye kujya kuri za visi perezida mvuge nimero yazo urukiko ruramutse rusanze hari icyaha cyabaye rusanze ibintu ari penali kuko uregwa kwemera ashobora kwemera uwabyumva ko ari amakosa ariko ntageze gusoma amakuru y'icyaha wazareba urubanza LP 01-7-22-2022 TB Gasabo aho LP 01-7-22-2022 aho bavuga ngo muri uru rwanda ushinjacyaha
yaka umuntu amafaranga mwizeza kuzamufasha mu rubanza rwe ariko banakora iperereza muri ribu muri investigation bakazagusanga nta hantu ipimaje ari kuyajyana ari ukuyirira gusa amubesha baje gusanga icyaha atari kwaka indonke ko ntacyo ipimaje yendaga kugikoraho sitse uruburanisha l'uomo c'ha manza ora nisha ha c'è da capo pura ho la sanga di c'ha c'ha che scorre muro romanza mi sono presa uci costanze uva a muri era busco uo ai mafranga mu buie ho ha vige da yata ari come buie ho ha ya fatta gli sciamo la fagitile va a muere ye mi rucu ya zamene ha giabditi nzoga uko mugenzi waryita usanze ari icyaha rwazabyita esikorokeri bushingiye kuri jurisprudence indi jurisprudence ingenzi yayo tu puoi essere un guasta, un favore
Un
Norberi atana yerekana ariho aya mwaka nta recording ya muri codinze ariho aya mwaka ingingo ya gatatu itegeko ry'ibimenyetso bivuga ko urega atanga ibimenyetso by'ibyo arebyemo icyo kintu uretse kukivuga gusa uyanyetse 10 miliyoni ngo batamfungira ariko nta evidence nta nyandiko nta WhatsApp nta recording cyo kikaba kigomba rwose guhita kivanwa mu dosiye kuko kidafite ikimenyetso kigishimanye ngorongera mwaka 10 miliyoni munono zo kugira ngo bamufungurire nacyo nta kwaka jambo kwaka ni element constitutive kwaka yamwakiye he yamwatse kuri message yamwatse mu iyihe audio yamwatse mu iyihe email yamwatse hari inde nacyo uretse kukivuga gusa nta kimenyetso gifite imbere yamwatse ariko no muri logique kuko na kinyarwanda nicyo bita ngo ibimenyetso bicukumbuye ibimenyetso bicukumbuye ni ibintu urukiko rudeduiza mu byo rubona rugahita rudeduiza n'ibitagaragara ni gute umuntu yakwaka amafaranga kugira ngo batagufungira bizinesi ukayamwima bakagufungira akazongera akagaruka ngo mpa bagufungurire ibyo ntibiba bishoboka ntabwo bibaho ari wa muntu umwe wagufungishiriza akongera akaba ariwe ugiye kugufunguriza ntabwo bishoboka kandi aho hose ntunagire ikintu cya preve ufata uri kodinga mu gihugu noneho mesiyo perezida ikigaragaza yuko ibyo Gatera Robert avuga atari nabyo nimureba mu ibazwa ry'uwitwa Shema Gatera Robert avuga ko ngo bamuriki yohereje uwitwa Shema ngo agende abwire Gatera ngo nta mafaranga cyangwa se bagufungire cyangwa bagufungurire ariko nimureba ibazwa ry'uwitwa Shema niwe bita Inesi kandi witangiwe na Gatera Robert aravuga ngo barabimubajije arabihakana aravuga ati icyo bamporiki yambwiye duhuriye kuri Garazia ati yarambajije ati ariko Norbert yagiye hehe ko muhamagara ntiyitabe byagenze gute nta kindi byo kuvuga ngo gutunye amafaranga ntabyo avuga hanyuma no muri wa munsi wo gutariki enye muri wa mugoroba bavuga wo guhura na vice mayor Gatera Norbert aravuga ngo mu biganiro byarangiye ngo bisa nkaho vice mayor ibyo Gatera musaba vice mayor byanze ni mu buhamya bwa Shema ninza gukora note de prédoirie ndaza kudusubiramo ngiye nevuga na page na paragraphe nari ngo birangira muri iyo mishyikirano yabaye aho ngaho vice mayor ibyo Gatera musaba abyanze ndetse na perezida yaza kuvuga ibintu by'indonke ntabwo ari ukuvuga ibyo ari kugenda ariko ari ibintu byarangiye bakaza baganira ku mafaranga unangahe nazanye eshanu ati eshanu ni nkeya ndashaka 20 ati ndaguha 8 nibyo bari kuganira ariko undi ibyo barimo baganira hano amubwira ati aho wubatse ntihemewe undi ngo akamusaba n'imbabazi amubwira ati nakoze amakosa njya gusaba imbabazi mwama imyaka 2 mwama ibiki ngo birangira abyanze ngo ibiganiro birangiriraho vice mayor asa nk'ubyanze hanyuma n'ikigo cy'amafaranga Gatera Shema witangiwe nk'umutangabuhamya na Norbert aravuga ati arambwira ngo genda uzane iyo nzoga twinywere champagne unazane iyo nzoga binywere champagne ati je sinari nzi ko ari n'amafaranga ubu ni Shema
umucuti wa gatera Robert ngaramuga ati manuka ha hepfo ubwo Robert ngira ngo ramwe yaratumye wo mu rugo azana amafaranga muri Amverope noneho bwira Shema umucuti we ati manuka ugenduza niyo nzoga kwimwere champagne ati ndagenda ati sinarinzi ko ari namafaranga kandi gatera mu mvugozi amuvuga ko yari intermediaire entre bamurici na gatera ko ari bakora izo negotiation izo transaction hagati ya uya mutuma amafaranga angahe n'ibyo n'ibyo ariko arabye kandi ntabwo nzi ko amafaranga ati yambwiye inzoka kandi na bamurici nawe mu mvugoze yakomeje kuvuga birahura kuri yamubwiye yuko ari buzanye inzoga bakanywa bakagira ikindi kinerekana yuko bari baganiriye ibyo inzoga nuko niyo fagitire yishyuwe na bamuriki ibyo bamwereye aho ngaho yishyuwe na bamuriki kuko undi yari yamubwiye ati nazanye champagne turi buze kunywa ndaramubwira ati nibabishyire kuri rese buzuyu bashyiraho amaze kubona ko ari amafaranga hari yishyura fagitire yishyura ibyo banyoye nanda yasigaho ngaho kuri rese buzuyu babafashe barimo bataha basohoka bajya kwinjira mu modoka ayasize kuri rese buzuyu kugira ngo wende kuko imishyirano yari irangiye n'ubundi nta n'icyavuyemo wende ntibazongere no guhura bazongere baganire bati bya bintu bigeze hehe bese uri perezida rero ziriya mvugo za Norbert ziragaragaramo kubeshya ntabwo urukiko rukwiye kuzifata nk'aho ari imvugo z'umuntu utabeshya ni umuntu ubeshya sinzi impamvu wenda yaba yarakoze utwo tuntu twose bishobora no kuba byarabaye wenda ba bantu bo kuri rese buzuyo bakabona harimo amverope irimo amafaranga muri uru Rwanda abantu usanga bakora no kuri rese busuye ariko bafite n'izindi nzego wenda bakoreramo kandi no mu Rwanda gusa ni mu bihugu byose mu myambaro civile cyangwa akambara ikanza akajya muri rese busuye gukora akazi muri hoteli ariko wenda afite urundi rwego akorana na rwo cyangwa atanga amaraporo yabibona akabona hari ibintu birimo byitwa inzoga aho ngaho ariko yabirebamo akabona na mvero kuri amafaranga agahamagara kuri rimwe hano hari ibintu by'inzoga hano ariko nduza amafaranga iku yanze yamara kufata Norbert kugira ngo abyigarike akigira victime n'uko yashoboka akigira victime atwati byagenze kuri iyo nzoga n'inzoga cyatigewe nuragure niwe ubunjya ku mafaranga n'ubunjya gute n'icyo yaba abimuhinduriyeho bakamurimo ibyo nabyo byashoboka ariko umuntu akore tagati bamfashe ku ngufu ariko nta muntu wamuri yapinze ariko babafashe babafatiye mu ishyamba bakafatiye amfashe ku ngufu kugira ngo yigire victime iyi mvugo rero ya y'umutanga uhamya monsieur le président witwa Shema ni imvugo mbona igaragaza yuko rwose nta bintu honorable yari yasabye ko ibyaje bikamwikubita hejuru byamwikubise hejuru nk'uko na Shema nawe byamwikubise hejuru gusa wenda ikosa yakoze mbona d'ordre politique ni uko nyine umuntu niba aje avuga ko ari inzoga nawe yahinduka amafaranga ukayakira muri etike banza bitemewe y'abayobozi ariko ntabwo numva ko ari nubwo bayemera icyaha ati narabyakiriye mu nyungu zanjye ntaho nenda kubijyana bati ndumva wenda mwabyita eskorokeri ariko ku bwanjye nk'umunyamategeko urukiko ruzanabisuzume umuntu iyo yemeye icyaha rugasanga atari nacyo rushobora no kukimugiraho umwere nubwo yaba yakemeye hari imanza nyinshi byabayemo nubwo nigeze kuburana umukobwa yemera guta umwana ngo yataye umwana ariko ahiyemera icyaha kuva muri ribu ariko urukiko rwisuzumye rusanga ntiyamutaye ahubwo yamushyiriye se akiri agahinja ati maze amezi atatu narabyaye wanze kumfasha akira umwana wawe bamushinja icyaha cyo guta umwana ariko urukiko rwisuzumye rero rusanga guta umwana ari ukumuta imbere ya kiliziya cyangwa kumuta mu ishyamba ahubwo rusanga ari ikindi cyaha cyitwa kwirengagiza inshingano za kibyeyi
cyo yemeraga ntirwakemera mu kikoro cyangwa abasanga nange rero ntize imbyo mu magambo mu cyo president nubwo wonunganira yemera atari amafaranga narayakiriye bayantuye hejuru ntabe nabasabye nkuko uwo shema uwo gatera avuga ngo niwe wari uyazi wari yahakana ati nange nabibonye aho ngaho binguyeho ariko akabyemera ati nubwo bayantuye hejuru narayakiriye kandi nyakira mu nyungu zanjye ntawe ndera kuyajyanamo presize uyo nakongeraho ni uko avuga ati ziriya bigiri nazishyizemo imodoka kuko yari anyoye kuri alukoro ntashobora gutwara imodoka kandi nta mushoferi ngira noneho visi meya n'inshuti yanjye dusanzwe n'ubundi iyo dusangiye arantahana akanjyana mu rugo buri gihe dusangiye inshuro nyinshi fataho ayo ndi butware mu rugo nyashyira muri amvirope turi butahane mu rugo iyo ni presizo nagira ngo urukiko rwibuke tumva ko ariya amafaranga agiye imodoka ya visi meya yari ayo guha visi meya yari aye kuko n'ubundi visi meya ni we wari ugiye kumutahana kandi koko n'ubundi babafashe binjira mu modoka ya visi meya bagiye gutaha monsieur le président ikintu nshobora kuvugaho ni qualification incompatible ubushinjacyaha buravuga ngo kwaka indonke kwakira indonke no gukoresha ububasha uhabwa n'itegeko mu nyungu zawe iyo urebye ibyo ubushinjacyaha burega ntabwo bishobora kuvamo ibyo byaha byombi cyane ntabwo bishoboka ntabwo wakwaka indonke ngo byitwe indonke binongere binitwe no gukoresha ububasha mu nyungu zawe ntabwo bishoboka nko kwica umuntu ukanagushinja ko utanamutabaye kandi ari wewe bagushinja no kumwica ku bushake ntabwo byakunda kimwe cyagisukiriwe ikindi ariko noneho de façon précise itegeko rihana abi de fonction ni umuntu uba ufite ububasha bwe mu kazi ke akora nk'umuntu ushobora gutegeka ko umuhanda unyura hano hepfo kuko wenda ari minisitiri w'ibikorwa remezo cyangwa ari meya w'umujyi wa kigali umuhanda wagombaga kunyura aha ngaha hepfo akawudetuna akawunyuza ruguru kugira ngo wegere inzu ye cyangwa akawubuza kunyura aho ngaho kugira ngo utamunyurira mu mirima uwo muntu niwe ukoze icyo bita abi de fonction nta ibi bintu rero bijya by'uruganda ruri ku gisozi hari ahantu bihuriye na fonction z'abantu ngira minisitiri w'umuco ahuriye hehe n'uruganda rw'inzoga ruba ku gisozi ibyo bigomba kuba biri muri fonction zawe nibwo wabiza fonction hanyuma ubwo ndangirije kuri kiriya cyo kwaka indonke ntacyo iyo yakifikasiyo atari yo kandi na hejuru yarabyemeye nuko ntukwaka indonke kugira ngo ugire ibyo ukora cyangwa kugira ngo aho uyijyanye bagire ibyo bakora cyangwa ibyo badakora oru byagaragaye yuko visi meya ibyo bintu ntabyo arazi yarazi n'ubu buhamya bwa shema ndimo ziri gukora note de pré-devoir nkagenda mpureseza paragrafe n'imirongo avuga ko nta bintu by'amafaranga byaganiriwe ko abantu baje gufata indonke iyo ndonke niyo baganiye bamba ngaho intanga bakajya mu biciro n'iki byose gusa bigenda uzafashe ibyo uzafashe ibyo uzafashe ibyo uzafashe ibyo avuga ati babivuzeho mu gihe gitoya undi amusaba imbabazi birangira abi asa nk'ubyanze ati birangirira aho bahita baganira iby'imipira nta ndonke yo guha visi meya irimo ari nayo visi meya bwahise bunacya banamurekura bamufunzeho amasaha wenda kugira ngo mpite mvuga no ku mvugo y'ubushinjacyaha ko batigeze bafungwa nabyo si byo kuko hasohotse na sitatimenti ya ribu ivuga ko ubushinjacyaha bwataye muri yombi
baje kugira aho bakabafungura nimugoroba ariko biriye bafunze batawe muri yoni nta kintu rero cyari gukorwa na bisi meya na kimwe ko nta nibyo yarazi completement ariko none kurura permis sur president nuko mu gihe bari bafungiye kuri libu uruganda rwafunguwe cyerekana ko barufunguye ari abandi bantu badafite aho bahuriye n'abamuriye nari ngiye kujya kuri za vice president afrikaze mvuge nimero yazo urukiko ruramutse rusanze hari icyaha cyabaye rusanze ibintu penali kuko uregwa kwemera ashobora kwemera uwabyumva ko ari amakosa ariko hadisasiba makumyabiri icyaha wazareba urubanza LP 01-7-22-2022 TB Gasabo aho LP 01-7-22-2022 witwa Minani Mitimake aho bavuga ngo muri urubanza ubushinjacyaha bwagize Minani Mitimake ko yatse amafaranga Ndayirata Janvier inshuti na Bizimana Eugene kubera dosiye Ndayirata Janvier yari afite mu rukiko amwizeza ko azamufasha ariko uwo yari yarayatse yaranabyemeye ni icyaha basanze kuba umukozi wa Cour Supreme yaka umuntu amafaranga amwizeza kuzamufasha mu rubanza rwe ariko banakora iperereza muri ribu muri investigation bakazagusanga nta hantu Epimaki yari kuyajyana ari ukuyirira gusa amubeshya baje gusanga icyaha atari ukwaka indonke ko ntacyo Epimaki yendaga kugikoraho ndetse uramuburanisha n'uwo mucamanza uburanisha ntacyo yendaga kurukoraho basanga ari icyaha cya esikope muri uru rubanza mesure perezida urukiko rusanze kuba bamuriki yarabushwe wowe ayo mafaranga amuguyeho ntabwo yigeze ayaka ariko amuguyeho arayafata yishyuramo na fagitire bamwereye nyir'ukuyazana yaje abyita inzoga kuko mugenzi wabyita rusanze ari icyaha rwazabyita esikorokeri rushingiye kuri jurisprudence indi jurisprudence ingenzi yayo yasabye kuko no muri paragrafu nyinshi muri ruriya rubanza bavuze ko Minani Mitimake yasabye baranayeguka mu manza RS bari inconstitutionnel bari strict bari amazero ni gatatu bari 2019 bari Supreme Court ndetse no ku rubanza LPAA amazero 332 bari 2019 bari kuzatere aho nyine muri izi manza hakozwe interpretasiyo y'amategeko bigaragara yuko umucamanza adashobora kuzitirwa no kutajya munsi igihano gito bityo rero kuba yashingiye ko uwo twunganira yari asanzwe afite imyitwarire myiza akaba hararebwe imikorere y'icyaha agashimirwa no kunyuranirwa n'icyenda kode penali
asanga ko urukiko rwakoze ubayiza abategeko ese tukaba dusanga bidahagije ngo twazakize kubira aho mu mpamvu zacu tubujurire aho turaza kwerekana ko aho bagize ibyaha bibiri cyangwa kuba icyaha kimwe bigatuma ibyaha nanone bibyaha bimanuka ndetse bikanasurwa nk'uko turaza kubigaruka aho ubwo twaba duhawe umwanya tubaze ku mpamvu z'ubujurire zabigore bakomeye nyakubahwa perezida bihagije
abo bavuze ko yingingo ireba umukozi wese wa leta hatarebwe urwego rw'umurimo yabakorewe wapfa gusa kuba yakoze kibujije interpretation urukiko rwahaye ingingo ntabwo twemeranye interpretation kuvuga ko dragon hamwe n'icyaha cyo gukoresha ububasha uhaga mu nyungu za ibite bisaba kuba umukozi wa leta karega umurimo upfa gusa kuba warakoze ikibujijwe iyi interpretation urukiko rwahaye ingingo niyo mpamvu yacubujwe kugira ngo urukiko ruzongere birebe kubera yuko la vita ha già detto tutto il lavoro, il tempo che le serve, a un po' poi a correre, puoi giocare a un anno un po', ha un po' basso, ha finito, ha cambiato il cuore, ha ripreso a morire, ha detto il mese, ha detto che un anno era finito, non basso, non si è risolto il non ho visto che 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 non urwango urwanza rwa burayineza anita rwagenze neza mu nzego zabo zose ari muri bibu wazamutse neza ari muri parike ari mu rukiko ari kuba mu rukiko ubushinja cyangwa ubwegetsi bugaragaza ko hari inyungu nyine yabagaragaye ku rwego rw'abayobozi ikindi gukoresha ububasha birumvikana ko ushaje abagomba gusobanura ububasha bwa perezida kuri ibi nta muntu ushyira cyangwa uri kugaragaza ko uzoreba mu gice cyose ububasha ko yakoresheje nk'umuntu ahubwo nk'uko twabivuze bwa bushuti yari ashinzwe Robert bongera kugaruka we yagomba kuba hafi kuba bari kumwe agahamagara kuri ibi bakabaza niba umuntu wabo yewe bamufite ndetse no kuri parike vai come è stato mostrato a fondie vai come è mostrato ma tutti cosa gli do io secondo il mondo a casa ha niente il giorno di oggi è tutto molto bene una ca ma molti ne vuoi anche te io sono tutto questo non vorrei non è la chiaga tu casa la io ti chiaga tanto come ti puoi fare ma poco bene muri make n'iki twasobanura kuri iyi ngingo cyane cyane tuba dufite interpretation y'ingingo ku kigo rwayigeze rwayirebe nahuze n'ikivuga ariko ntuzanarebe kuri paji ya 12 y'iki kibanza mu gitabo cya 24 umucamanza yarabaye nk'aho hari n'ikindi gisa azanyemo agira ati ku ngingo ya cumi y'itegeko ngenga rigena imyitwarire y'abayobozi mu nzego za leta aho yavugaga kwakira cyangwa se gutanga impano amaturo y'ubwoko bwose aho rero wenda dusanga yaragomba kugumisha muri wa angle y'imyitwarire y'abayobozi kandi imyitwarire y'abayobozi iyi ngingo ya cumi bigaragara ko igenda iganisha nyine ku makosa ma cosa sta facendo un po' di energia di un po' di un'aria allora non c'è tanto che niente arrivo a buttarmi da poco vengo in mano la valenza che ho avuto la mia lingua e il tacco per giugare da dori kandi kuba ari umutwemereye umwaka wa 2 nawe ari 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 ari
mu gihe yaradwaje umugore nuko mesero president wenda
buri muntu amenye ibazo bye ariko bampora iki nangira n'ifuti yange nagiye kumusura mu rugo arwaje mu mugoro mugore yarameze nabe yagiye no gupfa yagiye gupfa byarangiye ni ibintu umuntu atasubira amanga mane kinga kaboko ni muri cyo gihe Je dis que tu es un peu plus grand. Ashobora kuba ari n'amagambo nyine yakoresheje kugira ngo akunde yamuhereza amubwira ati merisi nk'uko wambaye iruhande mu gihe madamu wanjye yari afunze nanjye ndagushimiye yarazo yamuhaye ashyiramo 10 miliyoni kuko uyu yari akeneye kujyana umudamu i Burayi akeneye miliyoni zirenga ijana ndagira ngo mwese mwe impamvu Impamvu ya kabiri y'ubujurire ishingiye ku ihazabu yategetswe n'urukiko ya miliyoni 60 dushingiye ku byaha bibiri byahamijwe Edouard Bamporiki tugashingira no ku ngingo z'amategeko bijyanye n'ihazabu zivugwamo dusanga iyo ihazabu umubare bitagaragaza aho wavuye uri hejuru ibiteganyijwe n'ayo mategeko urebye nk'ingingo y'ijana 44 iteganya y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ku cyaha cyo gutwara umutungo w'undi hakoreshejwe uburiganya ubona ko bateganyamo ihazabu ya miliyoni 6 kugeza kuri 5 hanyuma wareba ingingo ya 15 y'itegeko ryerekeye kurwanya ruswa ijyanye n'icyaha yahamijwe cyo gukoresha ububasha ahubwo n'itegeko mu nyungu zawe bwite ugasanga bateganyamo ko indonke watse ikubwa 3 kugeza kuri 5 noneho iyo ufashe ko bavuga ko ufashe miliyoni 10 zivugwa ko zahawe Edouard Bamporiki ku kibazo cya Nita umugore w'agatera bafata zina nshuro 3 kugeza kuri 5 ugiye ku mpamvu nyirushya cyaha zahawe n'urukiko wabona ko ari miliyoni 30 niyo mpamvu nyirushya cyaha zitabaho zaba miliyoni 50 wagaruka nanone kuri ya ngingo y'ijambo 44 ya code penal ukabona za miliyoni 3 ku mpamvu nyirushya cyaha ukabona na miliyoni 5 no mu gihe impamvu nyirushya cyaha zitabaho niyo wateranya ibyo bihano byombi za miliyoni 55 ufashe za maximum bafata za minimumu zikaba 36 mu gihe banavuga ko habaye impurirane ituma hafatwa igihano kimwe n'ibindi bikaba byumvikana ko
urebye ubanze bari rwakiwe ubona ko bitagomba kurenga miliyoni 30 ndetse nabyo bikaba byaragombaga kugabanywa kuko habayeho kugabanyirizwa muri make ni iyo mpamvu yatubujurire ya kabiri ya kuba perezida impamvu ya gatatu y'ubujurire ari nayo ya nyuma ni ukuba urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwaratanze ibihano ariko rukanzura ko adakwiye gusubikirwa nk'uko yabisabye rusaba urukiko rwajuriwe ko rwo rwazemera isubikwa ry'ibihano urukiko rero rubanza rukaba rwarabishingiye kuba ari umuyobozi ufite kujijuka guhagije kandi usanzwe uzi kirazira na kiraziririzwa nyakubahwa perezida dusanga iyi mpamvu yatanzwe n'urukiko ahubwo ari yagomba kuba impamvu ituma utunganira asubikirwa kubera ko n'urukiko ruremera ko mu mibereho ye isanzwe yarasanzwe ari umuntu w'inyangamugayo asanzwe yitwara neza kandi akaba yaragaragaje ukwicuza gukomeye binagaragarira no mu buryo bwo kwiperereza amakuru menshi ubushinjacyaha bufite ariwe ubwe wayitangiye twatanga nk'urugero nko kuri chef d'accusation ijyanye n'icyaha cyo gukoresha ububasha na makuru ubwo yitangiye nta handi avuye agamije gutandukana n'ikibi tukabona ko rero bijyanye n'ingingo ya 49 ya code penale tubona ko iyi myitwarire yagombaga kumuhaye amahirwe kunye kwa perezida n'uburyo yasabyemo imbabazi nk'uko urukiko rwabyemeje ko bitanashidikanywaho yakoze uko ashoboye kugira ngo izo mbabazi mu by'ukuri asaba ubwo busabe bugere kuri buri bose no kuri benshi bishoboka uzageza ubwo ananditse kuri Twitter kugira ngo n'abari hanze y'u Rwanda n'abari mu Rwanda bose bashobore kubona ko mu by'ukuri aciye bugufi ku cyaha yakoze ariko by'umwihariko ugukujijuruka guhagije urukiko rwavuze ugasanga ko bitamubera inzitizi kubera ko n'abajijutse nabo bagira intege nke za muntu kimwe n'abandi bantu bose ikiri ngombwa akaba ari uko agaragaza ko ukwicuza kwe kwatuma akomeza kubaka umuryango nyarwanda ari hanze nyakubahwa perezida rero nk'uko ibihano byari byatanzwe bitari birengeje imyaka 5 ariko by'umwihariko aba tunabona ko urukiko mu gihe rwashishoza rwasanga n'icyaha kimuhama cyaba ari icyaha kimwe cyo kwakira umutungo w'undi hakoreshejwe uburiganya yanishwa hagati y'imyaka 2-3 tubona ko n'ubundi ibihano byakomeza kugabanywa kuruta uko urukiko rwisumbuye rwari rwabigennye biganisha kuri icyo cyaha kimwe cyaba gisigaye hanyuma n'ibihano bitanzwe bikaba byasubikwa by'umwihariko hari n'ikibazo cy'umwihariko afite kijyanye n'umugore we urwaye nk'uko twabibwiye urukiko kuva mu mwaka 2021 akaba yarakurikiranywe na King Faisal Hospital bigera aho bamwohereza mu gihugu cy'Ubufaransa ubu muri iyi minsi akaba yaragarutse ariko akaba yari afite rendezvous yo ku itariki 14 z'ukwa 12 yo gusubira mu Bufaransa n'ubundi gukomeza gukurikiranwa ariko bikaba bitarashobotse muri iyi minsi kuko birumvikana agomba kuba n'umwitaho uyu mubyeyi nawe ugomba kwitabwaho kuko ubuzima bwe bugeramiwe nabyo tubona ko byaba impamvu urukiko rwashingiraho mu kuba rwasubika ibihano mu rwego rwo kumurengera urakoze nyakubahwa perezida ibindi ndumva wenda twaza guhabwa umwanya wo kwanzura ubwo twaza kukugira gusigara urakoze
Murakoze Monsieur le Président nagira ngo mvuge gusa kuri icyo cyasurisi ikindi cyo ntabwo numva ari ngombwa kujya mu nkimbigarukeho nagira ngo nshimangire Monsieur le Président ko bampura iki ari ubwa mbere hamwe n'icyaha akaba ari impamvu yatuma asubikirwa ibihano impamvu ya kabiri Monsieur le Président bamuriki ni umuntu ufitiye igihugu akamaro nubwo atabyitwaza ngo akore icyaha ariko nabyo urukiko rushobora kubiha agaciro kuko public interest mu mategeko iryo jambo public interest iyo umuntu asomye code pénale cyangwa code de procédure pénale ukandika muti public interest muri code muri search iryo jambo uraribona ijambo amnesty iyi ngingo ivuga kuri amnesty ivuga ko amnesty itangwa in public interest abari bahamwe n'ibyaha bagataha kuva muri gereza in public interest iyo wongeye ugasacinga ubona kuri grâce présidentielle ko président wa republika in public interest atanga imbabazi public interest rero ni concept yemewe mu mategeko bona n'uru rukiko rwaha gaciro muri urubanza bamuri kino umuntu ufite igihugu akamaro mu gihugu kiri mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge bamurikiye bigezemo akamaro gakomeye programu za ndu umunyarwanda itorero ry'igihugu kwigisha umwe n'ubwiyunge iki gihugu afite uruhare aho kigeze mu gihugu cyavuye muri genocide naho kigeze ubu ngubu bamporikiye bigeze mu ruhare kandi n'ubara cyarufite kandi ni muto hari uruhare yagira mu kubaka iki gihugu social responsibility mu mategeko nayo ishobora gutuma urubanza ibihano bisubikwa haraba hari imanza nzi cyangwa umuntu yahamwe n'ibyaha ariko kubera ko afite nk'abana impanga bagasubika ibihano kubera ko mu nyungu z'izo mpanga ze hari n'urubanza nzi bigeze gusubika ibihano kuko uwo mwuzukuru yabanaga na nyirakuru w'impumyi kandi nta wundi muntu wita kuri nyirakuru bamurikira afite umudamu urwaye cyane urembye ba mu rugo tashobora gusohoka no mu nzu ngo arenge saro ku buryo muramutse mumusubikiye byamufasha bigafasha no kwita kuri uwo mudamu we urwaye icyanyuma no kwemera icyaha kuva mu bugenzacyaha iyo ni impamvu ituma asubikirwa urukiko rukaba rutara bikoze ariko tubona bikwiye yarakwiye gusubikirwa ndetse akanasubikirwa n'amande atari ibihano by'igifungo gusa agasubikirwa n'amande nubwo nta ngingo bivuga presema ko amande asubikwa ariko nta nivuga ko adasubikwa ingingo imwe ivuga kuri surisi hano iravuga ngo le sursis ne s'étend pas au paiement des frais de justice et de dommages et intérêts. Nibyo biri exclure gusa. Les frais de justice et les dommages et intérêts. Yonyine. Bitegeko byagaragaje ko biri exclure bitinjira muri sursis. Ariko nta hantu itegeko rye exclurewa amande. Hanyuma Monsieur le Président ubwo ibisigaye wenda turaza kubivuga dukonkuriwa niba iyo sese yo ibuze kuba ndabashimiye nyakubahwa perezida abanyakubahwa bacamanza ibyavuzwe byose yaba iby'ubushinjacyaha bwavuze ndetse n'abanyunganira mu by'ukuri ntabwo ndi umwere ntabwo byumvikana nk'aho ndi hano kubera ko narenganye ndi hano kubera ko nakoze amakosa nkakora
ibyaha uko byasobanuwe ndashaka gukomeza gutakamba no gusaba imbabazi kubera ko nari mfite ububasha nari naratojwe kuba umuntu ashimiye nahita ntekereza ko ari amategeko agenga abayobozi abimbuza aho sinahatekereje narabitakambiye mbisaba imbabazi kuko nakira ibyo ntaguma kwakira mu kinyarwanda cy'abanyarwanda niho nge nakunze no kuvuga ijambo indonke ntagiye kuvanga amategeko aryitike ariko navugaga kuronka ikirenze icyo amategeko anyemerera nabisaba imbabazi nyakubahwa perezida abanyakubahwa bacamanza ndacyabisabira imbabazi hanyuma mu gihe nari mfite kubona ko ndi gukorera umuntu ubuvugizi ushobora kugira icyo bubyara cyangwa se ntibukibyare muhuje n'umuntu ufite ahuriye n'umujyi wa Kigali ariko bakaza bazanye amafaranga babyitaga inzoga nari mfite ububasha rwose bwo kuvuga ngo ibi bintu mbivuyemo ndasohotse ndigendeye izo mbaraga sinazigira ndagira ngo nyakubahwa perezida aya mahirwe mbonye yo kuba mbari imbere rwose ne kuyakinisha nongere nsabe abanyarwanda imbabazi nsaba umukuru w'igihugu imbabazi namwe mbasaba imbabazi nanatanga icyizere ko rwose imyaka yanyu yo kubaho muzabona ko nahindutse kandi uri imbabazi zishobora kuba igishoro cyatuma ngira umumaro ibyo nkaba ntekereza ko ubushinjacyaha butabishidikanya n'ubundi no mu nshingano bafite icyaha ntabwo ari ukugira ngo kigende kirambara hejuru y'umuntu gishobora kwigisha umuntu akunamuka akongera akagira umumaro mu nyunamure rero ngira umumaro ndabashimiye
na state minister muri ministry rega minister cyangwa se state minister numuntu komeje ukagi twisobanura ngeze ngo yagize kwisobanura umuntu komeye muzego za kumwe bakwezi numuntu umuntu wese yahamagara amusaba serivisi yamwumva ndetse akamufasha muri iyo serivisi yamusabye umuntu ukomeye ari umuntu uciriritse oya kandi murebye doctrine ivuga kuri ikibazo cya mise en fonction doctrine ikivuga nyama perezida nuko ukoresha iyi mise en fonction ayikoresha atari muri iyo fonction atari mu buryo bw'officiel e con il state minister avevo ancora la state minister poi è tutto la ministeria che va se la government è quella arrivo o ya avevo infatti ma guarda a finire la state minister a che già ancora io mi dico un personale di persone le dottrine di cultivo, quindi va presto. E chi ti può fare con i tuoi ingegni? Ma vediamo, anche a me, se qui è, se c'è una persona, muore, e non ti teme, la mattina. Da solo a lui, ha una famiglia di ciumi, gli altri, dakire amafaranga uko yafashije Norbert Gatera kujya kuvuganira umugore we mu nzego zitandukanye ese ibyo yabikoze ntavuga uwo mugore we umugore wa Gatera uburyo twavuga ngo n'umuvuka we umwunganizi we yagiye kumuvuganira izo nzego zose kugira ngo arekuke kandi ibyo nyakubahwa perezida yabikoze Gatera na Robert bari kumwe ahamaga izo nzego zitandukanye bari kumwe kugira ngo yumvishe Gatera ko afite ububasha bwo kuvugana n'izo nzego zitandukanye bituma na Gatera abyemera ubwo uyu mugabo afite ububasha bukomeye kandi bamuri icyo agamije bituma amuha ayo mafaranga nawe arayakira ikintu nyakubahwa perezida twavuga y'amafaranga miliyoni icumi natiki iyo twita inyungu itemewe niba koko yemera ko Gatera yari inshuti ye uko bivuga ni inshuti ye ya kera bamaze igihe rwose bari inshuti ko umuntu w'inshuti ushobora kumujya kumuvuganira kubera iki yemeye kubabwira ayo mafaranga niyo ni cumi nyirakubwira inshuti ahubwo iyo yagiranye amafaranga nyakubahwa perezida kubera iyo serivisi yamuranze nayo niyo twita ko ari inyungu itemewe n'amategeko icyitwa kubwira nyakubahwa perezida byari ikintu yakoze kibujijwe n'amategeko bamurike Edouard ni umuntu uzi amategeko yarahize yize amategeko ni umujurista
kuganira umugore wa gatera Norbert kwaziko umugore ari cyaya koze cyo gutanga ruswa ajye kuvuga da kwiki yo ari kumutabira bakora akazi ka yo ari koze neza ko bihujijwe bitenda ubutabera ngiye ubere wowe na minister minister kujya kuvugandira umuntu uzi neza ko yakoze icyaha ni ikibazo ikibazo gikomeye cyane rero ingingo bafite kuhendeza nabi ndavuga ko fiyaba muri kina wuna mwenzi be bagashaka kumvisha ko mu by'ukuri urukiko rwa rwemeje ko ari icyaha ari icyaha kandi atari ari icyaha cyo ku cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya kandi atari ibyo nyakwa perezida ariko mu by'ukuri twebwe tubyumva ko urukiko nta kosa rwakoze tumaze kwisobanura ibi ntimaze kubisanga muri umwanzuro wacu ku mpamvu ya kabiri impamvu ijyanye n'ihazabu ntabwo impamvu niba mwasomye umwanzuro wacu wa perezida twe n'ubushinjacyaha twemeranya iyo mpamvu ndetse n'uko abisobanuye natwe twayisobanuye tutumva nta kibazo kitindaho kuko kibazo cyane rwose mbere meta nyamana yabisobanuye ku mpamvu ya gatatu ijyanye n'isi bikajyano kuri iyi mpamvu y'uko perezida turasanga iyi mpamvu nta shingiro ifite hari ibyasobanuwe hari byasomwe n'urukiko mu gika cya 63 rubanza rujurirwa urukiko rwa perezida rwasomye neza rwasomye impamvu rutigeze rwemerera bamureke rwayo ubusabe bwe aho yasabye ko igihano cye gisubikwa e tra qua a ho un ciclo che va preso da tecnologia per tanti da sfiramo un ciclo che abbiamo vidata già così non mi ho usi fitte così giù con agi già così vedo mi ho usi fitte così giù con agi Perezida Minisita yize amategeko ngo yari afite kujijwa guhagije bavuga ngo umuyobozi usanzwe uzi kirazira na kirazira kandi nk'uko mubizi ibintu bijyanye n'umuco bamureke edwari birazwi inyage yigisha kenshi biri kuri rekodi ahantu hose nyakwa perezida bijyanye n'umuco bamureke edwari babizi cyane ati byose yabigezeho akubye ibyaha ndetse urukiko ruvuga ngo usanga gusubika icyo gihano hasomo ryaba ritanzwe umuryango nyarwanda muri rusange by'umwihariko ku rubyiruko yayoboraga muri minisiteri yari ashinzwe nta somo urukiko rwaba rutanzwe umuntu wahoraga yigisha buri munsi urubyiruko valeur values akaba ari uwa mbere ujya gukora ibyaha ni ikibazo gikomeye nabyo urukiko rwashingiyeho cyangwa perezida
ndetse urukiko ruza kwazo ruvuga ko cyose bitagihano yasabye atabihawe tugere n'umushyitsanyo wa perezida kwemera cyane n'imposi y'urukiko ko bamureke Edouard adakwiye guhabwa cyose bitagihano ndetse ari byo umwanizi we yavuze bijyanye no kuba umugore arwaye nubwo perezida nyuma twabishingiraho umugore arwaye kugira ngo impamvu ituma unasubikirwa igihano cyane turebye no kuri ingingo ijyanye n'igusubika igihano muri itegeko ibintu bijyanye n'ibihano muri rusange bivuga ko urukiko gutanga isubika gihano ushingiye no ku buremere bw'icyaha nuko perezida ibyaha bamureke aregwa bifite uburemere kuko uko twabisobanuye yabikoze n'umuntu ubwiza ushishimitse n'umunyamategeko abirengaho akurira ibyaha turubere neza perezida atagira amagambo menshi ibi tukagiye tubisobanura mu mwanzuro wacu uyu mwanzuro wa gatatu tukayivuze nayo hashimikitse murakoze cyane murakoze nyakubahwa perezida na nyakubahwa bacamanza ndagira ngo nshimwe ko u Rwanda rwatujijuye ntabwo ari njijijutse njyenyine kandi n'abakurambere bacu bakaba baraturaze umuco utuma ibintu byinshi byunamye byatubanye bibi iyo tuvunye mu muco tubyunamura kuba rero u Rwanda rwaranjijuye nkagira n'umugisha wo kugira umuco narazwe n'abakurambere bidakwiye kumbera icyaha n'imbogamizi kuko nibyo bari kuvuga ko kuba narakoze icyaha njijutse mu by'ukuri nta n'uburyo nari guhabwa akazi ndinjije kandi iyo ndahabwa aka kazi ntabwo iki cyaha cyo kuvuga ngo nakiriye miliyoni icumi cyari kuba icyaha aya mafaranga iyo aza guhabwa metere vode cyangwa metere Habyarimana nk'ishimwe nta n'uwari kubakurikirana ariko nanjye nk'uko umutima ubinshinza ni uko inshingano nari mfite zitanyemereraga kwakira impano irengeje ibihumbi mirongo itanu ibyo nkaba narabirenzeho mbizi nicyo navuze ko ari icyaha cya mbere nsabira imbabazi mwebwe banyakubaha bacamanza ndetse n'umuryango w'abanyarwanda rero nkaba ngira ngo umuntu atiriwe abyibaza cyangwa ngo mvuge ngo mumbarize ubushinjacyaha niba kujijuka no kumenya umuco noneho byaba bigiye kuba ingorane ahubwo mube mwabishingiraho nyakubahwa perezida kandi mu gihe ntekereza ko kitarambiranye muzaterwa ishema mu kazi muzaba murimo mukora inshingano z'igihugu no kurerera u Rwanda muzaterwa ishema n'umusanzu nzatanga bitanasabye ko nsubira mu nshingano nanjye nk'umuntu mukuru nzahora nzirikana urugendo nagenze n'aho nasitaye ntungire abandi urutoki kugira ngo batazasitara uko nasitaye ibyo rero n'ibisasirwa imbabazi mu by'ukuri bizamfasha nongere mbibashimire naho ku by'uburwayi ntabwo nshidikanya ko mwabyumvise kuko muri ababyeyi bakuru muri mu nshingano ariko muri n'ababyeyi munyemerere iby'uburwayi simbugarukeho kuko byanteje ingorane zitatuma mbijyamo ngo mbigaruke mbivemo ariko mbashimire ko ari agaciro mu biha kuko iyo dutakaje umunyarwanda tuba dutakaje amaboko ndabashimiye murakoze nyakubahwa perezida ku byavuzwe n'ubushinjacyaha icya mbere mperaho naho bavugaga bati Edouard Bamporiki yemera icyaha yemeraga icyaha cyo gusaba no kwakira indonke bameze nk'aho babwira urukiko ko ubwo nyine ari umurongo wakomeza gutyo ariko twe tugasanga nk'abanyamategeko ibiba byemewe ni ibikorwa bigize icyaha
ni ibikorwa bigize icyaha naho ibijyanye n'inyito qualification inyito itangwa n'urukiko kandi inyito isobanurwa n'abanyamategeko bakuba discussion ubwo twumva ko bitazaba inzitizi ku kiko kuba hatangwa nyine inyito jya y'urukiko rwisumbuye rw'abanyabyenge rwabikoze akaba atagomba kugenzura gusa ngo yaremeye yaremeye ko nk'uko mugenzi wanjye yabifasha no kwemera ndetse bikanagira abaye n'umwere bitewe n'uko abantu baseseruye ibikorwa bigize icyaha uko byagenze cya kabiri kuri impamvu yacu y'ubujurire igamije gusaba urukiko kurukuraho burundu icyaha cyo gukoresha ububasha ahaga n'ibyo bimeze byo bwite ubushinjacyaha urebye mu by'ukuri iburanisha bigiye gupfundikirwa ubushinjacyaha butabashije kwerekana ko Edouard Bamporiki hari ubuvugizi yigeza kuri umugore wa Gaterina Rubeye uretse kuvuga gusa ko yari umuntu ukomeye ko yaba yaravuze ko yamuvuganira ariko urubanza rurapfundikiwe nta serivisi twabonye ubushinjacyaha bwegeze bugaragaza igaragaza ko Bamporiki hari igikorwa kinyuranyije n'itegeko yigeza akora kuri iki kibazo bigizavuga bati yitwaye cya mu rukiko dore yagiye mu rukiko yivangamo akora ubuvugizi mu buryo bunono mu buryo bwumvikana cyangwa se muri RIB cyangwa se mu bushinjacyaha hari twabonye ko dosiye yavuye RIB akajya mu bushinjacyaha akajya mu rukiko umugore wa Gatera Nobel agafungwa n'urukiko urubanza rukarangira nta nenge nimwe bashoboye kwerekana guhera kuri inzego zose yigeze ziba cyangwa se ngo banagaragaze ko yaba hari umuntu yagerageje kwegera wenda ntagere ku ntego ariko nibura hari igikorwa yinjiyemo kinyuranyije n'amategeko bivuga ko rero mu by'ukuri ntabwo bihagije gusa kuvuga ko umuntu akomeye nubwo nabyo atari byo ntabwo umunyamabanga wa leta haba hakomeye urwego narwo mu nshingano n'ubundi uwo mwanya muri icyo kigo bakoreramo ariko ntabwo ari umuntu ubura umunyamabanga wa leta uhinduka uva ari mu gihugu cyose ku buryo agenda abwira abantu bose bakumva inzego z'igihugu cyacu ntabwo ariko zubatse igihugu cyubakitse ku buryo buri rwego rwihagazeho ku buryo nta muntu waturuka mu kigo runaka ngo ni minisitiri ngo araza ngo waraza ngo abe yakoresha urwego rwose ibyo yishakiye ukabona ko rero hagendewe bisobanuro by'itegeko nk'uko twabivuze irangingo ya 15 itegeko ryerekeye kurwanya ruswa hagashingirwa ko ubushinjacyaha nta bikorwa binyuranyije n'amategeko bigaragaza ko Bamporiki yakoze muri iki kibazo ko rwazemeza rwose ko ntaho yigeze akoresha ububasha bwe nk'umunyamabanga wa leta wari ushinzwe umuco n'urubyiruko mu ifungurwa cyangwa se mu ikurikirana rya dosiye yaburaye neza Murakoze nyakubahwa Perezida nyakubahwa bacamanza ibyo ubushinjacyaha bwavuze harimo igice cy'ukuri mu by'ukuri Norbert umugore amaze gufatwa mbere yo kugira ahandi wanajya yaje kundeba mpamagara RIB ndetse mpamagara umuyobozi wayo kugira ngo menye gusa ko uwo muntu witwaye neza bamufite ari mu maboko y'abantu bazwi urwego rwa leta noneho ibikurikizwa gukurikirana bishingire ku makuru kuko basanze umuntu mu kazi bahita bamujyana bati turi urwego Norbert nk'inshuti yo muri 2005 nibyo bavuga ngo twagendanaga kubera ko ndi state minister twagendanye ntazi ko nzaba n'umuyobozi w'umudugudu izindi ngorane zaba hagati y'abantu bakundana n'abasezeranye kubana karamata zibaho kandi numva itakabaye ingorane y'ubushinjacyaha kuko ntabwo turi hano turengera umubano wa Bamporiki na Norbert turasobanura ngewe ibyaha nemera ko nakoze cyangwa rero nyakubahwa Perezida ntabwo nahamagaye RIB gusa kugira ngo tumenye aho umuntu ari
nahamagaye n'abashuti bacu kugira ngo turebe uko twatangira kuba hafi Norbert ubuvugizi nakoze burimo gushaka za UPI gushaka uko tubona abantu bafite imitungo itari muri banki kugira ngo ubwo batangiye kubaza ibintu yatanga agaragaza ko umuntu atazagira aho ajya ntabwo bukwiye kuba imbogamizi ntabwo bukwiye kuba ari bwo bwitwa ko hari umuntu nakoresheje kuko nyakuba president iyo nza kuba nta nubwo nari gutinyuka kubwira umuyobozi wa RIB ngo gira gutya ngo mbwire umuyobozi wa ubushinjacyaha umushinjacyaha mukuru ngo gira gutya nta mucamanza tuziranye no twigeze tuvugana iyi dosiye ubwayo iza kuba ifite ingorane umuntu agomba gufungwa yakaba yarafunzwe kandi nyakuba wa president iyo amafaranga bayampa koko byitwa ngo hari cyo ngiye gukora ubwo wayampaye twakabaye turi kumwe mu rukiko ubushinjacyaha ariko ufite ibimenyetso by'uko Norbert yatanze amafaranga ngo afunguze umugore we akayampa we n'afite aho nyajyanye twakabaye turi kumwe mu rukiko ko badahari bakwiye guha agaciro ubuhamya nabihereye mbabwira ngo njyewe iki gihugu kiramutse cyongeye kumishingana uzagira umwerera ndebe itegeko rivuga intwerera ntakwiye kurenza ingana iki n'umpijana ngusubize 50 ntware 50 nemerewe n'itegeko mpitambaho urugero rw'uburyo nakiriye amafaranga umuntu ashimira ko nagize umumaro kuba rero ubuhamya bwanjye nitangiye budashingirwaho muri icyo kintu navugaga gusa bugashaka kubyazwa ibindi nyakubaha perezida w'urukiko banyakubaha bacamanza ndasabye kugira ngo muzabihe agaciro kandi nanone kuba nshobora kuvugaho ndi kubona ko ndi kugerekwaho ibyo ntemera ntibitume mutabona ubwemere bwanjye no gusaba imbabazi kwanjye kuko nanone nta kintu byaba bimaze muri wa muco twavuze no muri kwa kujijuka twavuze ibintu byose mbyemeye gusa kugira ngo mbyemere namwe mubona ko nta bimenyetso bihari ibyo navuze ibyaha nakoze nsoza ndangizanya kuba perezida ni bibiri nakiriye impano irenze iyo nemerewe n'amategeko nk'umuyobozi nongera kwakira ikintu cy'undi mu by'ukuri ntacyo ndi bumumarire ntacyo ndi bumufashe ibyo ngibyo nkaba mbisabira imbabazi kandi mpamya ko ntazongera gukora icyo cyaha ndabashimenya kuba perezida wanya kuba bacamanza murakoze mashuri perezida wanya kuba bacamanza mu kurangiza nibutsa gusa urukiko ingingo ya gatatu itegeko ry'ibimenyetso bivuga ko buri muburanyi agomba kugaragaza ukuri kw'ibyo aburana kubivuga ntibiba bihagije ngo bampuriki yahamagaye ngo mu inzego zitandukanye ntago harimo batubwira bati izo nzego ni izihe ni kanaka opeje kanaka procure kanaka none se ntabwo ko yahamagaye umuzwe ari yamubaza yavuze n'icyo yapresheje cyo bavuganye amubaza ati nagira ngo mbabaze niba koko uwo muntu yuvuguze gusubiza nakandi kabazo koroshye iyo bamuriki ataza kuba ari minisita ari inshuti isanzwe idafite ubwo rwego gusobanura niba yashobora gutinyuka guhamagara RIB murakoze nyakubahwa mucamanza yahamagaye afande jano kuko amuzi kuko baziranye kuko bahuye ahantu hatandukanye bakicarana ku meza bagasangira banywa fanta banywa ji baba barimo barya yaba ari bife yaba ari dine ariko baricaranye ahantu hamwe baraganira ni nk'uko nanjye afande jano nanjye ari ubwo nshobora gusoma akantu mu binyamakuru n'ubu nabigere ku rukiko nigeze kumufawadinga kuri WhatsApp ibintu bya gisirikare nari mbonye mu gihugu cyo muri Aziya ngo byitwa Defense Technology Institute yo muri Malaysia ngira ngo ikora intwaro za gisirikare ndamufawadinga ntafande mujye mubwira abayobozi natwe dukeneye inganda nk'izi ngizi arambwira ati this is a very good idea ataka kantu ni keza kura ko nanjye tuziranye ndakamubwirije ni ukuvuga ngo nanjye ndamutse amakuru namuhamagara ntariko afande hari umuntu wabuze nagira ngo mutubarize iki n'iki niba koko ahari muramufite ibyo byashoboka nta ikibi cyaba ari ibyo bavuganye ari nabyo bimenyetso bivugwa ahangaha mu itegeko ese bavuganye iki niyo cyaba icyaha icyo bavuganye naho kuvugana na afande jana ndwa si icyaha
Fanejano ntabwo ari umuntu utavugishwa muri iki gihugu aravugishwa kandi baraziranye barahuye inshuro nyinshi. Nagira ngo Monsieur le Président bavuge uwo cyangwa azabyongeye muri systeme uwo bamuriki yahamagaye yamubwiye iki ko nicyo cyaba kibazo yamubwiye iki ashobora no kumuhamagara musaba uburenganzira bwo kumusura. Ese ejo mu gitondo namusura namubona byashoboka. Ikindi Monsieur le Président kiragaragaza ko ibyo bintu byo kuvuga ngo yavuganye na Fandezano nta kibazo cyabamo nuko atigeze afungurwa na RIB. Yesa kuba yarafunguwe na RIB habayemo question mark. Ko bamuri cyari ministri agahamagara Fandezano kuki umugore atafunguwe kandi hari umuntu w'umuyobozi ukomeye cyane wabyivanzemo. Ko tafunguwe. Ajya no kwa procureur. Kwa procureur ntibamurekura naho. Ajya mu rukiko batanga ingwate za UPI baramurekura. Keretse niba bavuga ko bamuri iki yatanze ruswa ku mucamanza. Kandi byo ntabihari. Na telefone ya bamuri iki n'umucamanza ihari. Kandi ubwo bamuri cyo muzu umucamanza warucirwa rubanze. Iyo ruswa yagiyeho ni yihe mu rukiko? Ko bya ko yafunguwe n'urukiko. Ikindi nshaka kuvuga ko ntabwo nshaka kongera gufata ijambo jyewe. Nuko Monsieur le Président mu bintu Norbert arega bimubabaje. Izo 10 miliyoni azivuga aranazihakaga. Baramubajije bati indonke ya 10 miliyoni muhaye ati nta ndonke ya 10 miliyoni muhaye. Kandi ari we waje kuri RIB aje gutanga ikirego arega bamuhora iki? Avuga miliyoni 5. Batese icumizo ati oya nta 10 ntazo. Wone witwa ko ari victime supposé. Je nta kibazo mfite cyangwa 10 miliyoni. Nta kibazo mfite jewe. Niba no Rubere nta kibazo afite cyangwa 10 miliyoni. Abandi bakigira no Rubere ko atari umwana. No Rubere ntabo musazi. Abandi bagira ikibazo cyangwa 10 miliyoni za no Rubere nibandi. Ko yazimuhaye nuko nawe mu mutima we nuko byibuka. Ko yazimuhaye kera mu bihe byari bikomeye arwaje umudamu akaza akamubwira ati merci rwose nagira ngo ngushimire waramfashije damu wanjye arafungurwa amuha ayo mafaranga ariko mu byukuri iyo birebye ni muri icyo gihe nuko bamuri iki abakoze iperereza nuko procureur yabivugaga abakoze iperereza bo bashatse iperereza ryo kumenya ifaranga ryose ryaba ryaravuye mu ntoki za Norbert rijya kwa Bamuriki ni iri bo nibo babyigiriyemo babaza umugore we babaza umubyara we babaza umukecuru umuntu wese wabuze ifaranga Norbert yamuhereje bati hari nandi babajije nyiruko yatanga ati oya nta kibazo mfite jyewe cyangwa amafaranga noneho yamubaje ati warayakiriye ati narayakiriye nayo bayongera mu byaha nayo Non è un problema. Akabanza nyakubahwa perezida w'urukiko abanyakuba bacamanza nimunyemerera ndaza gusaba abavoka bagaragarize muri 2014 kubera uko ngimbana na Norbert n'uburyo dutuganira ku byo dutunze umugore wanjye yagombaga kujya kwiga mu Bwongereza Norbert bari gukora inyandiko yuko azishingira ibizaba bikenewe byose muri ayo mashuri 2014 ahangaha turimo turavuga ibyavuye kwa Norbert bizi wanje ntabwo turimo kuvuga ibyavuye wanje bijya kwa Norbert kuko nta rwanza rwabyo ruhari nagira ngo ntimwumve ko kuba Norbert yampa amafaranga ari uko gusa ari amafaranga agenda inzira imwe abantu babanye baragize umugisha wo kuba mu gihugu munakoreramo agahaha karonka gatunga barahana ni mpanguye kandi aya mafaranga miliyoni 10
yampaye azi neza ko ndi mu bibazo biyakeneye nubwo ngiye umutima wangaragarije ko kuyita imana kuyita kwa mpaye byankumanze kubera ko wenda nashobora kuvuga ngo simbyemerewe ariko igihe nari ndi mu nyakubahwa perezida niringira ko ntazasubiramo ninasubiramo nzasubiranamo ubundi ubwenge nimba mfite inshingano byari kungora cyane kuko nta nubwo ari wowe wenyine wamfashije abantu baramfashije nakiriye impano irengeje itegeko rinyemerera bikambera icyaha bikambera ikosa mbahamirize ko njyewe na Norbert iyo tuza kuba dutuye Nyamasheke nkagirira umumaro Norbert mu kibazo afite nkamuba hafi mu buzima bw'Inyamasheke byarangira kubera ko mfite ingorane z'amafaranga igihumbi akayamba ntabwo tuba turi mu rukiko ariko kuko yangiriye umumaro ku rwego rw'ubuzima turiho ku rwego rw'amafaranga dutunze amafaranga igihumbi y'umuturage w'Inyamasheke angana na miliyoni 10 z'umuturage w'i Kigali iyo byitwa gutanga impano kuko gufashwa ndageraho mwashatse kuvuga ni ukuvuga ngo niba umuntu nafashije avuze ngo ndagushimiye mfite kwemera ko nshimira cyangwa nkabyanga icyo navuze rero ubunini bw'icyo yampaye nibwo bwateye abantu kwibaza ngo umuntu yagufashisha cyangwa yaguha impano itazishyurwa ya miliyoni 10 nyakuba perezida ibi bintu abantu bakwiye kubyumvira mu kuvuga ngo se bampora iki iya Wena Norbert banywa mukaru wajya kure ugasanga banywa champagne rero twe gufata copy paste y'abantu banywa mukaru bahana igihumbi ngo tuyigire ingorane mu gihe abantu bahana miliyoni 10 baranyweye champagne twumva igikorwa cyakozwe kuba yarampaye nkakira nasabye imbabazi ndagomeza no gusaba imbabazi ko narengeje ayo nagombaga kuba nakemera ariko ubundi kuba we ntabwo byamuvunnye ni nayo mpamvu atabiburana atabigira n'ikibazo Monsieur le Président, ibyongira ngo mwarimo mu clarifier ikibazo cyabajwe na honorable juge. Yabazaga ati se ni contre-parti. Ayo mafaranga ni contre-parti ikintu wamukoreye. Ntabwo ari bibyo ari contre-parti. Kuko cyambere nuko twabivuze umugore yafunguwe n'urukiko. Ntabwo yafunguwe na RIB. Yafunguwe na pariki. Niyo umuntu waba urimo umubeshya uti reka nkubarize numve ukaba wamujyana no kwa procureur uti ngwino tugende uga PN Kabeni ni procureur umaze igihe kirekire ibyo ndimo mvuga arabizi umuntu ashobora kuza aherekeje umuntu ufite ikibazo ufite dossier akamuzana akakomanga kugira ngo akamwereka ko arimo wati umuntu ni inshuti yanjye rwose muzacimuna izamba muzayishingure muzagira birashoboka ntabwo ari contre-parti kuko ntiyarekuwe na RIB ntabwo ari contre-parti kuko ntiyarekuwe na pariki niho wenda byari contre-parti yarekuwe n'urukiko nta contre-parti rero irimo iki ni ikintu nshaka gupresiza Monsieur le Président urabona umugabo n'umugore kugira ngo amafaranga d'imiliyo umugabo yarutire kuri banke ari konte iri konjo wenda n'umudamu
abwira umudamu ati kwa bampora iki barufite umugore ati kandi uziko nejo ubundi yatubaye hafi rwose reka agiye kujyana umudamu iburayi reka tumufashe noneho wenda wa mudamu ngo mu bantu babajijwe nari yibu niki kese nkizi ngize bazirimo umuntu w'umuyobozi nta nubwo bakora ipererereza baba ari abawopeji harubwo bari muri department ya intelligence arimo barimo bakora ipererereza bakabikora nk'intelligence apanopeji bakagenda bakagera no ku mudamu mudamu akavuga ati ariko uretse n'aya mafaranga y'inguyu n'umuze ati hari n'andi twigeze kumuha dimiri intelligence akandika akajyana yabigezayo uyu bagiye kumubaza ati dimiri nazo ndazemera ko yaziguhaye ko ngo wamufashije ngo warabafashije n'iki nababaye hafi nabashakiye UPI nabashakiye abagira gute n'iki urabyemera ko yakirinda ndabyemera kwemera iyo umuntu yafashwe mensure president murabizi situation iyo umuntu bafunzwe ambaye amapingu ibiteye ubwo ndabyemera hari umuntu babaje bati icyaha cyo kurya imbwa urakemera kuki mirongo iyo nkuru yabaye kuri televiziyo no kuri radio icyaha cyo kurya imbwa urakemera ndakemera kagisabira n'imbabazi kandi kitabaho kora ko yayiriye koko ariko kurya imbwa si icyaha ariko yarakemeye kagisabira n'imbabazi nyuma birangira ubushinjacyaha mu gukora indictment mu buri ingingo igiteganye baramurekura bati dosiye turayishinguye so monsieur le president nta contre partie yabayeho kuko umuntu arekuwe n'urukiko nta contre partie yayamuhaye ari ukumufasha kubera umudamu urwaye wagomba kujya mu Bufaransa kandi koko abantu bose bako baramufashije n'inshuti uko yabivuze ahubwo amagambo y'umudamu wabwira abo bantu ati hari nandi niyo yaje gutuma bayabazana Rubere bati kuki amafaranga yandi ya 10 million yo kutayavuga ati nta 10 millions donc mu byo murega nta 10 millions irimo mu byo murega ariko uyu nguyu wanyira ubwite bamubajije ati yewe yarayampaje narayakiriye koko ariko ntagara amafaranga y'indonye na amafaranga yamuhaye mainly kumufasha nubwo muri explication yago mugore kugira ngo amafaranga soke kuri konte hari harimo kuvuga ati bamuri cyatu bayi hafura bize rero ko n'uzo bisobanura ku minota 3 n'iyo ari sibe ko ya iya kabiri sazaho mu yemera mo yemera mu tsuke ta bose ariko iyo ari ko n'isibe yo ko tema za kuvuga ya pa prezida sibenye mu tsuke n'uko kuvuga ko kigaragaza ko bamuri cyetwari bavuga atari cyo we akaba ko mu yahamagaye mu zonzego Alazengo do si y'umugore wa gatera igize he. Urebe inyandiko yiyandikiye itari y'eshanu ukwezi kwa gatanu z'imigambi. Yanditse na Bamurike. Paragrafu ya mbere nasoma gusinya kwa Perezida. Ngo njyewe Bamurike Edwa. Ntaga hato ndemera nakiriye yeza ndonge. Yeza ndonge. Ndonge. Nahawe na gatera Norbert ubwo namwizezaga ko ngiye kuganira mu nzego z'ubuyobozi kugira ngo umugore we afungurwe hari n'amagambo yamaye miliyoni 10 z'amanyarwanda nta muntu n'umwe kuyasangira nibyo biyandikiye agiye kumuvuganira mu nzego z'ubuyobozi kugira ngo umugore we afungurwe ngari kubaza ngo dusigize he oya bibiliya ni kinyago pe toki kujya kuvuga arimo kubeshya Maître murakoze nyakubahwa Perezida kuri ibyo ubushinjacyaha buvuze ndabivuga nk'ibintu bibiri icya mbere reka tuvuge ko uko ubushinjacyaha bubivuga wenda byaba ari byo ko yaba yaramubwiye ko yamuvuganira bikamuhesha amafaranga ntabwo twumva aho ubushinjacyaha bwabihuriza n'iki cyaha bumukurikiranyeho cyo gukoresha ububasha mu nyungu nyamara butabasha kwerekana yuko hari icyo yakoze kuko ububasha hari icyo yabukoresheje
ubwo buvugizi hari ubwo yakoze igihe yaba yaragukoreye naho yaragukoze ibyo badashaka gushobora kubyereka batabasha gushobora kubyerekana ubwo bitangire n'ibimenyetso nk'uko babitegekwa n'amategeko nk'abareka icya kabiri no kugira ngo dusabe urukiko ko rwakwakira ubugororangingo Edouard Bamporiki ukwisobanura agenda ashyira kuri iriya nyandiko yo ku itariki eshanu z'ukwezi kwa gatanu 2022 kubera ko imbere y'urukiko warisanzuye nta gihunga Edouard Bamporiki yafashwe saa sita n'igice ishyira saa saba uyu ku itariki enye dukavuga ko ari ku isaha ya mbere ubu ni mu gishuku ubu ni kuri eshanu kuri eshanu ku isaha ya mbere y'itariki eshanu birumvikana ko nk'umunyamabanga wa leta poste yari arimo utawe muri yombi mu gitondo bugicya ahawe urupapuro rusanzwe ahawe n'ikaramu aranditse aremera yemera ibyaha ntabwo ahakana ibikubiye mu nyandiko ariko arabitangaho ubugororangingo kubera ko icyo gihe nk'umuntu uri mu gihunga sinzi niba ariya naryamye ndahamya ko ntabyo birumvikana ko hari ibyo yanditse nta n'umwanya wo gukora ubugororangingo ariko uyu munsi mbere y'urukiko akaba yabukora niyo mpamvu rero asobanura ibyizi miliyoni icumi akabisobanura urukiko uko byagenze kuko nta wundi muntu yamurega aterana urubere yatanga nta yamurega ndetse niyo yabajijwe aranayahakana birashoboka ko atanayibuka umuntu yatunze za miliyari ufatamo miliyoni icumi nk'uko nunganira yabivuze biba bihwanye n'undi muntu wundi wenda usanzwe w'ibihumbi icumi ibyo ngibyo mu buryo abantu bagenda bavugana mu mikoro ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe ni ikiro ntagira ngo mvuge cyane cyane ko Bamporiki Edouard yemereye imbere y'urukiko gushyira ubugororangingo ku byo yavuze ku itariki eshanu zo kwa gatanu nk'umuntu mbere y'urukiko noneho wisanzuye udafite igihunga na gike kandi asaba urukiko ko wazishyira mu gihe ruzarwiye rufata icyemezo kwishyira mu mwanya we mu gitondo cyo ku itariki eshanu z'ukwa gatanu yatawe muri yombi n'igihunga rimwe na rimwe atungurwa n'ibyo arimo abazwa ko hari ibyo yashobora kudaha ubugororangingo bwiza uyu munsi bikaba bidakwiye kumubera icyaha ubwo rero tukabona ko niyo urukiko rwabibona ukundi bigiye mu murongo barimo bavuga kuva baterekana ko hari urwego yegereye akarubwira yuko hari donke azabona ko nabo babonaho bikaba batanagaragaza icyo yaba yarakoze mu by'ukuri wenda mu byo yaba yaremeye nubwo ntabyo tubona ariko nabyo ntabwo byasohoka muri cya kindi cyo kwishyura icyo ndakoresha uburiganya ngo n'ubundi byakwinjira mu kwizeza icyiza tukabona rero ko ntaho byahurira rwose n'ubushinjacyaha ntabwo bwashoboye kubihuza ngo bwerekane icyaha cyo kwiyitirira umurimo ahubwo gikura unagende no kuri leta uko bazivuga simbizi yabivuga ariko umunyamategeko utapuratitse uba muri politike buriya murakoze nyakubahwa perezida nyakubahwa bacamanza ndagira ngo iki gihunga cyumvikane bitandukanye n'ibindi bihunga tujya twumva iyo abantu bafatiwe mu cyaha nta mugenzacyaha wanteye ubwoba nta mapingu wanyambitse ariko njye ukwemera kwanjye n'uburere nisanze ahantu ntagombaga kuba ndi ibyo rero birema igihunga atari ukigushyizeho cyawe wowe ubwawe wisanze ahantu utakagombaga kuba uri ugasanga ukuri kuvuga ibintu uri kubicurika
no mu mabazwa barambazaga bati se hano ko noneho ubivumva nyine mfite mu igihunga mu mivugire mu kinyarwanda ndafite ingorane zo kuvuga ariko ndi mu buzima nisanzemo mu byukuri nta kagombye kuba ndimo nagira ngo nge nkureho icyo kintu gusataza kugira wibwira ko hari umugenza cyaha cyangwa umushinja cyaha washyizeho iterabwoba ahubwo ko nge nagize igihunga cyanje nk'umuntu wisanze mu bintu hanyuma nkitiranye ibintu uvanga uyeza ndonke mu mategeko nyine nta murakoze nyakubahwa perezida w'inyakubahwa abacamanza munyemerere nge mpamye ko igihunga washyizweho wagikurwaho bikemera ariko igihunga wishyizeho kiba kikurimo nyine kugeza igihe ibyo urimo n'ubu ndagifite kugeza igihe ibyo urimo bizarangira ni ko umuntu aremye ariko kandi kubijyanye n'ubuvugizi njyewe nemeye ko nanditse nkavuga ngo namwemereye gukora ubuvugizi nta nubwo ari no guhamagara nkumva ko umuntu ari ahantu agomba kuba ari njye mbyumva nk'ubuvugizi nyine kuko ntiyabyikoreye ngo abaze ntabwo ari ubuvugizi buvuga ngo ni mugire gutya biragenda gutya kuko n'abamuhaye ingwate nabo nakoze ubuvugizi kugira ngo bumve ko ari ikibazo twahuje nk'inshuti cye kujya kuba umugogoro ku muntu umwe ngira ngo ubwo bugororangingo ntibuze kujya kure y'icyo kandi igihunga nubundi mwongere mu nyumve kuko mwese uko muri hano nyakubahwa perezida ubu ninge ufite igihunga ndabashimiye murakoze mwese perezida mukanya ndamwongoreye ndamubaza nti ayo mafaranga 10 million yayaguhaye umugore afunze ati oya yayaguhaye ryari yayampaye inyuma umugore yarafunguwe ntabwo rero numva ko wa mugani n'igihunga kirarimo hariya urumva ibyanditse hariya ngo yayampaye amafaranga ngo mwemeye n'iki urumva ko bitani ngize murebe umuntu wafashwe saa saba z'ijoro bakamujyana bagashyira hariya bati zamuka hariya manungongera manuka hepfo bagupeje bagatangira bakazana kompiyuta bikaza kugera mu gitondo saa tanu utasinziriye wicaye hariya muri ribu hanyuma bakakubaza ukandika ibintu bimwe ukabyita ngo nigeza ndonye ibindi ukabicanga icyo ni kimwe nuko yayamuhaye nyuma urukiko nirubikenera ruzabaze uwayatanze na Ruberi kugira ngo rubyemeze koko yayamuhaye umugore afunze cyangwa yayamuhaye nyuma ikindi mesero perezida icyo kintu bita ubuvugizi hari igihe ushobora guhamagara nk'umuprokireri ukamubwira uti se iyo dosiye wayiregeye cyangwa ugahamagara kuri ribu mwayohereje kuri parike kugira ngo iminsi igabanuke kuba wajya no kuri parike ugasoma umuprokireri uti wayireze detansiyo atereka nyirega akahita yirega ubwo tujya no mu rukiko kwa gerefiye waduhaye itariki
kugira ngo byihute noneho ukajyana bya bimenyetso byawe ukajyana za ngwate abavuka bakamuburana umuntu agafungurwa nta ruswimo ariko nubwo bari ubuvugizi iyo ugize imana itariki gusaba itariki hafi abavuka nibirwa mu nyigo basaba itariki neza ubwo soba ubuvugizi bwo umuntu namutse gusaba itariki hafi bakayibona so nta kintu mbona kibikirimwo yaba yarakoze cyangwa yavuze Mr. President, ikintu nshaka kuvuga nge nkurikije na hari sentence ya nyuma phrase ya nyuma irangira yaba procureur ya yongeraga akayidusomera ya nyuma none nkabona kugira kuvuga icyo nshaka kuvuga ya nyuma aho birangirira Donc amaze kuvuga ngo byo ngibyo ngo by'ubuvugizi hanyuma ibikurikiraho yavuze ngo yampaye miliyoni 10 z'abanyarwanda ha muntu numwe wayasanye kuko habari wayanumwe yego akuze niyo wafata ibyo ngibyo bizura president yampaye miliyoni 10 ngo muhaye gato ngo firma E nari nibavuga iriya phrase ya nyuma ati ampa 10 million nta muntu twaze tsangiye kuko nta nuwigeze nta nuwari wazimpumye uramutse ufashe aho ngaho nubwo wabe byaza mu icyaha ngo ngiye muri qualification nubwo ngiye ntacyo nemera kuma kubera impamvu nyinshi twavuze zo kuyafunguye n'urukiko atafunguye nari mu cyangwa pariki ariko nubwo nubwo urukiko rwabibona mu icyaha ntabwo rwabibonamo abid of function abo rwabyahura na byababa koze bakuru supreme batwaraga bakaga amafaranga ariko bigaga ko ari ukubeshya ntaho bazayajyana byahita byitwa rero kwihesha icyundi kubwo buriganya ntabwo yaba ari abid of function kuko nta function na zimwe zihuye no kwaka amafaranga umuntu We have to do it. Nuko nkuko nigeze kubikomoza wa Monsieur le Président Bamporiki yemera les faits akanabyicuza akanavuga ati mu mategeko agenga abayobozi nta muntu wemerewe guhabwa cadeau de plus de 50,000 yewe nahawe cyangwa nakiriye birengeje niba muri qualification les faits arazemera niba muri qualification urukiko uzasanga ari icyaha ruzamufate nk'uwemera icyaha kuko aracyemera atangiye muri ribu ntahari ajya mu bushinjacyaha ntahari aburana muri TGI yemera icyaha sigiye waza kugira icyo mvuguruza aho ntacyo mvuguruza refe ziremewe qualification urukiko nirusanga aho ko bigize icyaha uzamufate nk'uwemera icyaha ariko nk'umunyamategeko ufite experience
hari imanza nyinshi nabonye umuntu yemera ibintu kalifikasiyo urukiko rukayihindura aba mukobwa bashinze gutu mwana byemera urukiko rukayihindura kalifikasiyo rukabyita kwirengagiza inshingano za kibyeyi kuko atonsaga umwana mutoya ariko we yemeraga gutu mwana ariko umucamanza warabyanga wawundi wemeye kurya imbwa baje gusanga ubushinga cyaho bwabo nyuma yo kubyemera no kubivuga kuri televiziyo no kuri radio rugiye kwandika indictment ruburi ingingo ihana kurya imbwa baza gusanga icyo yemera ni ukurya imbwa ariko ibyo kuvanga ngo icyaha weme uhurikira ngo uracyemera ngo ndacyemera byo babitesha agaciro barabirekura baramurekura no muri urubanza rwa Monsieur le Président urukiko ni rusanga ibyabaye bitagize icyaha nubwo byemera akanabyemera nk'icyaha cyo kwihesha cyundi kugo buriganya ariko ni rusanga mu bushishoze bw'urukiko mu mategeko ibyo bintu atari infraction ari faute disciplinaire faute éthique faute politique uzamugira umwere murakoze
Grazie.